Ndi Papa Sava. Arabaza Nowa yewe. Arabaza we. Deux. Arabaza Nowa yewe. Arabaza Aramuseka. Arabaza Arashaje. Arabaza Nowa yewe. Arabaza Nowa yewe. Arabaza Nowa yewe. Arabaza Nowa yewe. Arabaza N'ibimoko. Arabaza N'ihene. Arabaza N'inkwavu. Arabaza Nowa yewe. Arabaza Nowa yewe. Arabaza yadutuye imitwaro yaduhetamishaga none tugenda twemye. 1 2 3 2 yadutuye imitwaro yaduhetamishaga none tugenda twemye. yadutuye ubusinzi yadutuye ubujura yadutuye ubusambanyi none tugenda twemye. yadutuye imitwaro yaduhetamishaga none tugenda. Haleluya. Amen. Uwiteka ntabwo ari nk'abantu. Haleluya. Amen. Yadutuye imitwaro yaduhetamishaga. Umuririmbyi aricara ajya mu nganzo arahimba areba ubwiza bw'Uwiteka. Uwiteka aravuga ati ndi umusozi abantu batabasha kurira ngo bawushyikeho. Haleluya. Ntabwo wavuga ubwiza bw'Uwiteka ngo burangize. Hari imitwaro myinshi yari tubabaje. Haleluya. Amen. Sara yarashaje na Aburahamu. Bari barabuze urubyaro. Sara yarageze ku myaka irenga 80. Haleluya. Amen. Yari yaracuze, yari yaracuriye imbyaro. Aburahamu na Sara bari bamaze imyaka na nyakaka barabuze akana. Kugeza ubwo Aburahamu agiye kuryamana n'umujakazi. Haleluya. Uwiteka arabireba ati bwoko bwanjye Sara nguhaye umwana. Yari yazi ko yacuze, yari azi ko byarangiye, arabyara nta muganga, nta kubagwa, nta operasiyo. Haleluya. Amukuraho igisuzuguriro Uwiteka. Haleluya. Haleluya. Ndakubwiye ngo nta wundi uhwanyije ubushobozi n'Uwiteka. Haleluya. Nicyo Uwiteka atadukoreye. Agira cy'umwana we Yesu Kristo yibyariye amukunze ari umwari ikinege. Aramutanga ati manuka mu isi y'ibivume. Haleluya. Manuka mu isi y'abagome. Haleluya. Yesu yaratunganye na mbere jambo yariho. Aramanuka aza kuducungura. Bamwambika ikamba ryamaho ikizingo cy'ama mu mutwe, amaraso arashoka, bamuzamura bamukubita bamugeza inyabihanga, ajya kubambanwa n'ibisambo, babohora barabasi. Haleluya. Yesu nibitangaza yari yarabakoreye, yarahumuye impumyi. Haleluya. Tekereza Yesu Kristo uzi ikintu bita imihango n'ukuntu iryana ku bagore. Abagore bari baragiye mu mihango yanga guhagarara. Rimwe ari mu kivungi uwo mugore amwirukaho ngo amukoraho atya. Yesu ati sinzi unkuyemo imbaraga. Umugore arakira. Haleluya. Niyo mpamvu nababwiye ngo niba mwaje hano mukavuga mutereka turambike imitima yacu kubishura by'Uwiteka, nimuyambike ubusa muyirambike ahangaha. Kurambika imitima imbere y'ibishura by'Uwiteka akabarambika ibiganza nibyo bikiza intonganya mu rugo, nibyo bikiza amahane mu rugo, nibyo bikiza kurwana no gushogoranya mu rugo. Haleluya. Amen. Tudatinze rero nagira ngo nsabe Ndimbati uwerekeye ibibazo bya Uwiteka kuko ni ubikemura. Haleluya. No gusesa ibintu byose hasi. Haleluya. Amen. Amen. Rero mukozi w'Imana rwose nagira ngo njye imbere y'Imana ni hane, ngira ngo murabizi ko
mu minsi ishize naraje umugore wanjye hanze. Ukora ikosa ryo kuraza umugore wawe hanze kandi Uwiteka yarakubwiye ngo uyu nguyu nakara ko mu mara yawe mugomba kubana. Ukamupfumbata niyo yaba arwaye agahanzi cyangwa se arwaye igikara ukamupfumbata kuko niyo mapatane y'umutwe. Ndagira ngo mbabwize ukuri mwaje imbere y'umukozi w'Imana. Ahangaha ni ku isoko idakama ntimugwisari. Mwaje mu rwuri rutoshye ntago mugira inzara. Njyewe umukozi w'Imana Imana yamaye umwuka wera ndababwiza ukuri incara nkima mukoya mera ndazikubeta zigashiraho. Ndababwiza ukuri amaga yo kwizera Uwiteka nza nimonyi nkakuba nkamaraho ndakuba nkamaraho. Ndababwiza ukuri mbabwire kwishonda abakecuru z'ukwizera ndazica murataha mwera. Ikindi cya kabiri ngira ngo madamu ngira ngo urabyibuka mu gihe gishize ubwo nabeshyaga ko ndwaye imisuha kandi ari imitezi nakuye kwa Matilda. Ndimba kiriya kintu cyarambabaje n'ubu kiracyandya rwose ariko ndimba abantu natinya ko kamera y'Imana ibikureba. Imana ikomeze gukanurire pe kugira ngo oya Margarita ariko pastor uzi kugira ngo ngende njye kwa muganga bansuzumemo imitezi kandi nera rwose nta cyaha ngira ari ndimba tuwaje. Uwiteka n'umunyembabazi ntatekereza nk'abantu. Imana ni Imana byose irabireba. Ubundi mutahi bareba icyoroshye. Imana muratahi basimbiza ibahetse bavugira ubuguye. Haleluya. Haleluya. Amen. Ubwo twumvishe rero ibyandimba ati reka tureke kuhata Imana amagambo twumve n'ibya Margarita. Haleluya. Mwabanza kumbabara kubera ko numvaga napfukamira Uwiteka ariko mfite ikibazo cyo mu mavi. Njyewe rero ikibazo mfite ubundi mfite indwara ebyiri. None se sheri ahangaha se ko twaje kwihana ibyaha ari ubwo twaje kwisuzumisha indwara. Ndimba ati wimuca mu ijambo hari igihe nyine ingeso cyangwa icyo cyakigeraho ngaho kikaba indwara karande. Ngira ngo nibyo yavugaga. Ntugace umukozi w'Imana mu ijambo komeza utubwire ikibazo cyawe. Nimumbabarire mukozi w'Imana gushyanuka nari nshanutse. Muri Imana ko ngakira kareba ikabona ari akazinga gato ikakeza neza hatukuraga akaba umweru wakade. Komeza Margarita. Murakoze rwose mukozi w'Imana ndatangira nshima Imana. Ariko nongera kubabwira ko giye ubu ngubu njya kubana n'uyu mugabo nka nyuma y'amezi 4. Nahuye n'ikigeragezo gikomeye pe. Umugabo arancunaguza. Akancunaguza akambwira ngo meze nyine nka mukeba wanjye yari yarasenze kubera ko nari narabuze akana nkumva mfite agahinda. Komeza nese ubwo byari igihe cyo kubyara. Ndimba kumeza 4. None se kwari uko nashakaga umwana cyane nuko ubwo rero haje gucaho umwaka hacaho indi 2 turakwabaza wapi biranga kandi dukora mu gitondo saa 6 nimugoroba rwose twihakabyizi. Umwana aragenda neza bingume pe. Hanyuma rero ukoze abantu kujya mu paramba numva mfite agahinda ku mutima. Hanyuma rero ku buryo byagezeho rwose tukajya dutekereza ko n'iminsi yanjye y'uburumbuke yabiri mu gihe cy'imihango. Oya icyo warakimbaje ndakigusobanurira nkubwira yuko imihango nta kindi bivuze. Imihango ni ugusohoka kw'ibyagombaga gutunga intanga yabanguriwe ikaba itabanguriye ikaba yapfuye. Ntabwo rero bishoboka nari narabikubwiye sibyo se. Byanshagaho nyine kubera agahinda no gupfunda imitwe. Yenda mfunda imitwe ariko yipfunde muri Yesu Kristo. Amen. Ubu rwose nicyo cyanzanyanga. Ubwo rero nyuma yabwo nyine Satani yaje kungenderera n'abambari ibi. Aragenda mbese aragenda enyerekeza ku muhungu twari twarabanye muri korali. Ndagenda ubwo ngubwo turangije twihakabyiza ariko nza kugira ibibazo nawe ambyarira abakobwa gusa aricyo cyagize Margarita mukozi w'Imana. Kwihana ibi birimo.
wanjijiwe ibyo bikomeye iyo bigira ibanga ukareka kunteza abana. ariko se nari kubigira ibanga ko twaje imbere y'Imana ngo dusase inzobe imitima yanyu imbere y'Uwiteka tukarambika imitima yacu imbere y'Uwiteka ubundi unsebya gusa Uwiteka nyine amenye ko utabyara akugirire neza ntabwo ariko uranyumva kandi ibyo ngibyo ngo nabyo nabyo mubyere ku Uwiteka ntukirwe umuragura ntabwo ndi ibishyimbo nta soni waba utagenda ikirago cy'imivugo oya Margarita watabyara bagira ngo bigende biteye oya icara hano nicara pase ibi nabyo byari biri oya ntabyo birimo icara aha ngaha nyine twumva uko byagenze jyewe nakubiza icyuya nta soni urugabo ntirubyara ntirubyara gute warangiza no kwirirwa unkubita pasiteri wakoresheje ubushobozi bw'Imana ariko se reka muravuga ngo nkoresha ubushobozi bw'Imana niko ndimba ndakoresha ubushobozi ubwo nyine ibi ngibi nabyo Uwiteka abe yagerageje Uwiteka abe yagerageje nyine kubireba uko bimeze ibintu agerageza se agerageza iki nta soni wowe unkanga iki ntuhaha nijyaho gutunze twaje imbere y'Imana ngo dusase inzobe tuvugisha ukuri ibyo ugira ngo dusige se nibi nta soni ikintu kiraho ntigihaha kigize ngo kiraje kirarya ubusa kirirwa kinga imitsi cyarangiza kikihakabyiza ibikigoye cyarangiza cyakiwa nakabyiza kigatera amahuri cyangiza kikaza no kunkubitira imbere ya pasiteri wongera unyerekezeho nta soni ibeshyeze akaboko kawe kongere kagucike ubwo urashaka kujya kuzana amagambo abasura nshaka y'Ikimarigari wandetse Marigari wande urandenza Marigari wande wowe ufite uruvugiro kandi ndakujwibura pasi wadukiye pasi namwica wadukiye amin se wavuze amina ukareka imitwaro reka mbabwire njyewe nabibonye n'ibibazo byanyu njye nka pasiteri hari ibibazo biba bindenze ndabona ibyaha byanyu nuko mwitwara n'ubundi bitageneye pasiteri ndabona mugomba gushaka musenyeri Dayeri reka mbereke n'ukuntu ibintu bimeze ibibazo byanyu n'ubundi iri dongo yari ikingirije ahera yaratanyutse mugende mumvira mu rugo muzajye mwigerera imbere y'u oya mugende yibeshya nkurikire oya